Wari uzi ko 10% by'abatuye isi barwaye indwara y'impyiko? Ni ukuvuga nibura umuturage umwe mu baturage 10 arwaye iyo ndwara. Ubushakashatsi bwakozwe mu myaka mike ishize bwerekanye ko abasaga 800,000 barwaye iyo ndwara ku isi. Abo ni abashoboye kumenyekana kuko birashoboka cyane rwose ko waba uyirwaye ariko utarabimenya. Wowe udukurikiye ndakeka ukeneye kumenya byinshi kuri iyi ndwara. Nugumana natwe urasobanukirwa ibintu 10 ushobora gukora bigezo bikagukururira kurwara iyo ndwara y'impyiko. Utibagiwe ko uko ugenda ubikora gake gake bishobora kugukururira n'urupfu, cyane cyane ko imibare y'abahitanwa n'iyi ndwara ikomeje kugenda izamuka. Mbere y'uko dutangira turisegura ku bakunzi bacu kubw'iminsi tumaze tutabaha ibiganiro byari impamvu z'uburwayi. Dukomeze mu kanya. Reka mbabaze iki kibazo mwebwe mudukurikiye. Ufasha amazi ukayashyira mu modoka ahagenewe gushyirwa esanse cyangwa mazutu haba iki? Icyaba nicyo kiba ku mpyiko zacu iyo dukomeje gukora bigezo ibyo tugiye kubabwira muri iki kiganiro. Icya mbere kiza ku isonga mu bintu dukora tutabizi kandi byangiza impyiko zacu ni ugukoresha cyane ibinini bigabanya ububabare byitwa painkiller. Kubera imihihibikano y'iyi si ushobora kwisanga rimwe na rimwe wahuye n'uburwayi runaka, ukagira uburibwe, ukababara umutwe, ukumva ubabara mu ngingo ndetse n'ahandi. Ukumva nta kindi kitari ugufata imiti igabanya ububabare. Ishobora kugukiza ibyo urwaye pe, ariko ukangiza impyiko zawe ku rugero ruri hejuru. Rero icyiza gerageza wihanganira ubwo buribwe bw'igihe gito, cyangwa se niba ubona byanze ujye kwa muganga ubashe kuba wakoresha ibyo binini ku rugero ruri hasi nk'uko wabibwiwe na muganga. Icya kabiri ni ukwirengagiza kunywa amazi ahagije. Si ubwa mbere wumvise ko umubiri wacu 80% ugizwe n'amazi. Niba kandi tuzi neza ko impyiko zikura imyanda mu maraso zigakora inkari ndetse n'ibindi, birumvikana ko nutanywa amazi uzaba uri kuzinaniza. Kwaba ari nko kwatsa telefone itagira umuriro yakizima kugeza ubwo izimye burundu. Niba wifuza guca ukubiri n'indwara y'impyiko rero, amazi uyagira inshuti yawe ya bugufi, nibura unywe litiro 2 ku munsi, uzaba uri kwifasha wowe ubwawe. Abenshi muri twe igihe turyamira si cyo gihe dusinzirira, bitewe n'ikoranabuhanga rigezweho muri iki gihe, cyangwa se ugatinda kuryama kubera imihihibikano yo gushaka ubutunzi. Ariko mu by'ukuri kudasinzira igihe gihagije ni kimwe mu bintu byatuma impyiko zawe zidakora neza. Kuko igihe dusinziriye nibwo ibice by'umubiri bibasha gukora akazi kabyo neza. Ni ukuvuga ko n'impyiko rero mu gihe dusinziriye nibwo zibasha gukora akazi kazo zisanzuye. Gerageza usinzire nibura hagati y'amasaha 6 kuri 7, bityo uzaba uri gufasha ubuzima bwawe. Ikintu cya kane dukora tutazi ko cyangiza impyiko zacu ni ukurya inyama kenshi, cyane cyane inyama z'umutuku. Kurya inyama kenshi cyane cyane inyama z'umutuku ni ukwiyongerera ibyago byo kurwara impyiko, kubera ko inyama zifite proteine nyinshi, kandi proteine yo mu nyama ituma habaho acide nyinshi mu maraso, bityo impyiko zacu zigakora akazi kenshi cyane bigatuma zinanirwa. Nubwo waba wikundira akaboga, zirikana ko ubuzima ari bumwe kandi budasimbuzwa, maze uzigabanye. Uzisimbuza amafi, tofu, imboga ndetse n'ibindi byo kurya bitakwangiza ubuzima. 82% by'abantu bagejeje imyaka y'ubukure bashobora kurya ibyo kurya bivuye mu nganda. Niba uzi ko ujya urya shokora, fromage, sosiso ndetse n'amasnacks atandukanye, nawe uri muri uwo mubare. Ibyo kurya byatunganirijwe mu nganda, kubikoresha cyane byangiza impyiko kubera ko bigizwe na sodium ndetse na phosphorus nyinshi, kandi iyo zibaye nyinshi ituma impyiko zidakora neza. Byaba byiza rero wirinze gukoresha cyane ibyo kurya byatunganirijwe mu nganda. Iyi ngingo tugezeho iratugonga hafi ya twese. Muri iki gihe biragoye ko ushobora kubona umuntu urya ibyo kurya bitarimo umunyu. Biragoye kandi cyane ko wakwinjira muri resitora ukabura umunyu ku meza,
Umunyu ugira sodiyumu kandi iyo sodiyumu nyinshi yongera umuvuduko w'amaraso bigatuma impyiko nazo zidakora neza. Umunyu cyane cyane uwongerewe mu byo kurya, ni ukuvuga umunyu udahiye, ni mubi cyane ku buzima bwacu, cyane cyane ku mpyiko. Kwirinda cyangwa kugabanya umunyu dukoresha umunsi ku munsi ni ugusigasira ubuzima bwacu. Ikintu cya karindwi abantu benshi bakoresha umunsi ku munsi nyamara batazi ko bari kwangiza impyiko zabo ni ugukoresha isukari nyinshi. Turetse ko isukari itera umubyibuho ukabije, ikazamura umuvuduko w'amaraso ndetse ikanatera n'ibibazo bya diyabete, inagira ingaruka mbi ku mpyiko zacu. Kuyongera mu byo kunywa cyangwa ibyo kurya biguha uburyohe bw'ako kanya ariko bikakwangiriza ubuzima ku buryo bukabije. Kwirinda kuyikoresha ni intwaro yagufasha kuramba. Byaba byiza ugiye urya isukari ivuye mu mbuto, byagufasha kurushaho kurinda ubuzima. Kunywa itabi nabyo byangiza impyiko zacu. Ushobora kuba warumvise ko kunywa itabi bigira ingaruka mbi ku bihaha ndetse no ku mikorere mibi y'umutima. Ibyo ni byo pe, ariko kandi ukwiriye kumenya ko kunywa itabi binangiza impyiko zacu. Kureka itabi usanzwe urinywa ni urugendo, ariko kuzibukira ni ugutandukana n'ikibi. Ese wari uzi ko kandi guhagarara cyane umwanya udahindura muvoma nabyo byangiza impyiko? Ibyo ni byo. Gerageza niba ufite akazi kagusaba guhagarara igihe kirekire, ujye unyuzamo ugendagende, winanure, uzaba uri kwirinda kandi urinda n'impyiko zawe kuba zamererwa. Ikindi kintu cya nyuma mu byo twari twabateguriye, abantu bakunze gukora ku mubare uri hejuru batazi ko bari kwangiza impyiko zabo, ni ukunywa inzoga nyinshi. Kunywa inzoga nyinshi ni bibi cyane ku mikorere y'impyiko. Ubushakashatsi buvuga ko kurenza ibirahure 4 ku munsi uba ushobora kwandura indwara y'impyiko kandi ikakuzahaza ku buryo bukomeye. Mukunzi wacu, ndakeka iki kiganiro kigufashije gusobanukirwa byinshi utaruzi ku byakwangiza impyiko zawe. Nahawe rero ngo ubyirinde maze ubashe kugira ubuzima. Niba wifuza gukomeza kubana natwe no mu biganiro tugenda tubategurira umunsi ku munsi, manuka aho hasi ukande ku kazogera, ukoreshe ya ukande like, ndetse ntunatinye no kwandika komenti utubwira niba hari icyo wumva twahindura cyangwa niba wumva hari ikiganiro twazabategurira ubutaha. Murakoze, mukomeze kugira ibihe byiza, turabakunda.